Bakunzi banjye bakunzi b'Isaro Life TV nonge nagarutse. Ese mwamuzi akamaro ka cashewnut ku bagabo? Uyu munsi nabategura aka video kerekeranye n'abantu b'abagabo ku kintu kijyanye na cashewnut. Ni ibintu bimeze nk'ubunyobwa ariko bifite akamaro kanini cyane. Ni ibiribwa bifite intungamubiri nyinshi kandi bifite abagabo akamaro gakomeye cyane mu buzima busanzwe ndetse no mu mikorere y'imyanya y'uruhu n'imyororokere. Turavuga ibintu bigeze nko kuri 7 by'akamaro ka cashewnut bijyanye ariko cyane ku bagabo niho nibanze. Duhere ku kintu cya mbere rero, atanga imbaraga n'umwete. Aya mashaza rero bakunda kubyita amashaza ya kaju, bavuga yuko atanga imbaraga n'umwete cyane ku bagabo kubera yuko irimo magnesium, ikabamo proteine na carbohydrate bifata umubiri kubona imbaraga. Ibi ni ingenzi cyane ku bagabo bakora imirimo ikomeye cyangwa imyitozo ngororamubiri. Ikindi kintu cya kabiri tubona kuri cashewnut, ifasha mu gukura no gukomera kw'imitsi. Cyane ku bagabo birafasha, irimo magnesium na zinc bifasha imitsi gukora neza kandi bigafasha mu kongera imbaraga z'umubiri bikagabanya n'umunaniro. Murumva rero ko cashewnut ifite akamaro kanini cyane. Icya gatatu tubonamo irinda indwara z'umutima. Cashewnut rero zirimo fatty acid nziza za omega 3 na omega 6 zifasha kugabanya cholesterol mbi ariyo bita LDL no kongera cholesterol nziza HDL, bityo bikarinda indwara z'umutima n'imitsi. Cyane rero ku bagabo urumva yuko birabafasha cyane, ugasanga ku bagabo imitsi imeze neza, nta binure bibi birimo, ugasanga niyo haba harimo ibinure bibi irabigabanya. Cashewnut irabigabanya, niwo murimo wabyo, hanyuma ikongera n'ibindi binure byiza mu mubiri, ugasanga ko nyine umubiri ufite ubwirinzi ku mutima ndetse n'imitsi. Ku bagabo rero bikaba bigira akamaro cyane kubera ko birafasha cyane. Ikindi kintu cya kane tubonamo, ifasha ubwonko gukora neza. Impamvu ifasha ubwonko gukora neza rero, irimo vitamine E, ikabamo vitamine B6, ikabamo iron na zinc zifasha mu mikorere myiza y'ubwonko ndetse no kurwanya stress cyangwa se gucika intege z'ubwenge. Ni ukuvuga ngo rero hano umugabo ukoresha cashewnut ntago ashobora guhura n'icyo kibazo cya stress. Mbega ni ukuvuga ngo ubwonko bwe buba bukora neza, burimo imiyaga, bukora neza nta kibazo. Hanyuma ikindi kintu cya gatanu, ifasha mu kongera umusaruro w'intanga, icyo bita sperme cyangwa se spermatozoide ku bagabo, kubera ko cashewnut irimo zinc ifasha mu kongera umubare n'ubwiza bw'intangangabo, quality yazo, bityo igafasha abagabo bashaka kubyara kuba baba bafite izo ntangangabo zimeze neza. Kuvuga rero nko ku bagabo bari mu cyiciro cyo kubyara cyangwa se umuntu we yitegura kubyara ku gitsina gabo, yajya akoresha cashewnut, urumva yuko zibafasha neza mu buzima bwa buri munsi. Ikindi rero cashewnut ikora cya gatandatu, irinda gusaza vuba. Cashewnut zifite antioxidant nka vitamine E, nicyo bita selenium, bifasha kurwanya imyanda mu mubiri cyangwa se free radicals no kugumana uruhu rutoshye. Urumva rero ko cashewnut ifite akamaro kanini cyane mu kurinda ubusaza, irongera igatuma amaserire yongera akaba mashya, hanyuma uruhu rukagumana itoto. Ku mugabo rero wakoresheje cashewnut ntabwo amuyoberwa, afite uruhu rufite itoto kandi bikamurinda no gusaza vuba. Ikindi kintu rero cya karindwi cashewnut ikora, ifasha mu kugabanya ibiro no kugenzura isukari. Nubwo zifite amavuta, ayo mavuta aba ari meza kandi iyo zifashwe ku rugero zifasha mu kugabanya inzara no kugenzura isukari mu maraso, bigafasha abagabo bafite ikibazo cya diabete cyangwa se bashaka kugabanya ibiro kugubwa neza mu mubiri. Murumva ko rero ku mugabo ukoresha cashewnut
aba ameze neza cyane, ibyo bibazo ntabwo agomba guhura nabyo, cyangwa se niyo yahuye nabyo bishobora kumugabanyiriza ibyago byo kuzahazwa wenda na diyabete cyangwa se kuba yakwiyongera ibiro. Kashunati rero murumva ni ikiribwa cyiza cyane. Kashunati rero uburyo ishobora gukoreshwamo, twafata nk'uburyo bwo gukoresha nko muri smoothie, ushobora gufata ibindi bintu nka smoothie yayo, ukaba ushaka nko gufata nk'umuneke ukabashyiramo amata mu buryo bworoheje, ukongeramo n'ubwo bunyobwa cyangwa se amashaza ya kashunati, wabifata wabibrandingana iba ari smoothie cyane, ushobora kwirirwa rwose umunsi wose nta kibazo uhuye nacyo. Ukashobora kunywa nk'amazi nyuma y'amasaha nk'abiri ubifashe, biba byamaze gukora umurimo wabyo. Kashunati rero ni isoko y'amavuta meza, kagira poroteyine. Bakunze banjye muribuka yuko ibi bintu nagiye mbabasobanurira mu myunyungugu, mu mavitamine. Nabwiye ngo mutazajya mwumva mvuze nk'ikintu ngo poroteyine, magnesium, mujye musubira muri video zanjye murebe icyo kintu icyo gisobanura, murebe n'ahandi hantu ushobora kuba wakibona kugira ngo ubuzima burusheho kugenda neza. Hanyuma rero ikabamo na za zinc ndetse na vitamine E, byose bifasha umugabo kugira imbaraga, ubuzima bwiza bw'umutima no kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Murumva ko rero kashunati ni ingirakamaro cyane. Hari n'ubundi buryo rero ushobora kubifata, wenda ukajya ufata kaju, kiba ari kinini nk'uko mukibonamo hano mu mafoto. Ushobora gufata nk'ibikaju 5 ku munsi ukaba wabihekenya, cyangwa se ugafata nk'ibiyiko 2, nturenze nk'ibiyiko 2, kuko kuzifata ari nyinshi nabyo bishobora kongera amavuta menshi mu mubiri, kuko ziba zifite amavuta nk'ubundi bunyobwa bundi bwose busanzwe nk'uko mubona bugira amavuta. Bisaba ko rero ukoresha ku rugero, kuko urengeje urugero nabwo bishobora kugira ingaruka. Ikindi kandi ugomba kwirinda kashunati zirimo umunyu mwinshi cyangwa se izo bakaranze ku muriro. Bisaba uzikoreshe ziri fresh, ziri naturelle, nibwo bya bintu twavuze haruguru ubibonamo byuzuye. Bakunzi banjye rero b'Isaro Life TV, nkuko mpora mbibabwira, ndashimira abantu bose bakoze subscribe, bakora like, bagakora na share, bagakora na comment, kuko ni mwebwe mutuma nkomeza kubashakira utundi tuntu mbagezaho kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze kugenda neza. Rero ababumvise iyi video mukumva imeze neza, mwakora like, mukanasharinga n'abandi bakabasha kubyumva, cyangwa se n'undi wese ubyumvise akaba yabasha kuzishaka nawe akabyikorera, cyane cyane ku gitsina gabo. Ariko nubwo twavuze abagabo ntabwo zigenewe abagabo bonyine, n'igitsina gore gishobora kuzikoresha. Nabwo nzabategurira akavideo kabyo, hanyuma mbibereke uburyo ki twazikoreshamo. Bakunzi banjye rero nari nifuje kubagezaho kano ka audio uyu munsi, kugira ngo mubashe kuba mwamenya ibyiza bya kashunati ku bagabo. Ubwo rero nkaba nsoreje ahangaha, nkuko mpora mbibasaba, wumva bimeze neza ukore like, ukore share, ukore comment, ukuri kubyumva, kugira ngo n'ubutaha nkomeza kubagezaho n'ibindi bintu byiza birahari byinshi mbategurira, ku buryo ntituzajya tujya no muri pratique cyangwa se mu mavideo asanzwe, muzajya muba mufiteho ubumenyi buhagije. Hano rero hakaba hari ikindi gihingwa cyangwa se ikinyobwa mu bwoko bw'ubunyobwa, nacyo gifitiye akamaro abagabo. Tugiye kukirebera hamwe turebe n'ingaruka zacyo ku bagabo, ariko nyine bifite akamaro kanini ku bagabo. Utabashije kubona iriya kashunati ashobora gukoresha iyi bita almond. Almond nayo rero ni nziza cyane kuko yongera imbaraga z'abagabo. Almond zirimo zinc, zirimo selenium na vitamine E bifasha kongera ubushake n'imbaraga mu mibonano.
zongera igipimo cya testosterone bityo zigafasha mu kurinda kudakora neza kw'imyororokere. Ni ukuvuga ngo rero ibi binyobwa ni ingirakamaro cyane ku bantu b'igitsina gabo. Ikindi kandi bifasha kongera intangangabo, zifasha intangangabo kugira ubuzima bwiza, kwihuta no kugira umubare uhagije kubera ko amavitamine na antioxidant nyinshi biba muri ubu bunyobwa bituma mbega ziyongera ku buryo buhagije. Ikindi almond igabanya umunaniro no kongera imbaraga z'umubiri, zifite magnesium na proteine bituma umubiri uhorana imbaraga kandi bigafasha mu kongera ubushobozi bwo gukora siporo. Bakunze bangira murumva yuko ubu bunyobwa ni ingenzi cyane ku bantu b'igitsina gabo, abatajyaga babukoresha ndabakangurira kubukoresha cyane. Burinda kandi umutima n'imitsi. Almond zirimo fate nziza byo bita monosaturated fat zifasha kugabanya cholesterol mbi ariyo bita LDL no kongera inziza ariyo bita HDL. Ikindi kintu almond ikora cyiza cyane ku bagabo, igabanya ibyago bya prostate ya kanseri. Ni ukuvuga ngo rero umugabo ukoresha almond nta kibazo cya prostate yagira niyo cyaba gishaka kumwataka. Ni ukuvuga ngo kubera antioxidant nka vitamine E na flavonoids ziri muri almond zifasha kurwanya selile zishobora guteza indwara ya prostate. Murumva ko ibinyobwa rero ni ingirakamaro cyane ku gitsina gabo. Ariko no dushaka kurebera hamwe wenda n'ingaruka za almond ku bagabo. Nko ku bindi byose, kurya nyinshi bishobora gutera kubyimba mu nda cyangwa se impiswi bitewe na fiber nyinshi iba muri zo. Bivuze ngo rero umuntu aba agomba kubikoresha mu buryo buringaniye. Hari no kuba wenda ishobora kuba yatera nka allergie ni nk'impinduramatwara ku mubiri. Abantu bamwe bashobora kugira uburibwe mu muhogo, gutera uruhu cyangwa se kubura umwuka bitewe n'uko ubuzima bwabo budashobora kwihanganira almond. Ni ukuvuga ngo rero uramutse uzikoresheje ukumva hari nk'akamenyetso runaka k'impinduka ku mubiri, icyo gihe wabanza ukagenza gake ukabanza ukamenya ikibazo uba ufite. Ishobora no kongera ibinure byinshi mu mubiri, nubwo ifite ibinure byiza good fat. Kurya nyinshi bishobora kongera karori bigatera kubyibuha cyane. Ni ukuvuga ngo rero biba bigomba gukoreshwa ku rugero. Ishobora no kugabanya ubushobozi bwo kwinjiza imyunyu mu mubiri. Kurya almond zidashengeshejwe nyinshi bishobora kugira phytic acid ihagarika isohorwa rya zinc na iron. Inama rero nabagira nk'abantu b'abagabo, umugabo mukuru abashobora kurya wenda hagati y'intete 20 kugera kuri 25 ku munsi. Hanyuma ikindi uba ugomba kwirinda wenda ko bazifatana n'ibintu bijyanye n'isukari. Ugomba kwirinda kuzifatanya n'ibintu bifite isukari nyinshi. Hanyuma ubundi buryo ushobora no kuzikoreshamo utazekenye direct, ushobora no kubanza kuzinika nko mu mazi y'akazuyazi, ufite wenda nko kuba wazisya, ushaka nko kuzisya muri blender zivamo n'amata, zigira n'amata yazo mu buryo busanzwe udakoresheje uburyo bw'impeke. Ushobora no gushaka amata yazo cyangwa se ukanayikorera, urabanza ukazinika mu mazi nk'ay'akazuyazi, hanyuma warangiza ukablendinga. Waba udashaka na biriya bishishwa by'inyuma ushobora kubifata ugasa nk'ubikuraho, biba byoroshye. Hanyuma ugakora amata meza cyane, zigira amata meza cyane, muzabigerageze murebe. Bakunzi banjye rero b'Isaro Life TV, ikijyanye n'ibi binyobwa bifite akamaro keza cyane ku bagabo nahangaha mbisoreje. Ubonye bigushimishije wakora like, ugakora comment ndetse ukanasharinga n'abandi. Waba utaranakora subscribe ukayikora kugira ngo tujye tubasha guhorana mu biganiro byiza nkomeza kubategurira. Murakoze cyane, naho ubutaha.